bambe nshata ndirajyanye mana mana so dusetse naka naka de mana sko manje kwende kuvara ndinawe mu rwa mukuru wanje mukuru wawe ni wiyinisha nanjye yarambiye ati arambiye ati wowe igenda ukajyana ari bintu se kagaruka kagashatu urabona ni namba y'imisenge ni narije kureba cyane mana sko naka kandi mfite cyo kwambara mana ntaka yo kandi mfite cyo kwambara nanjye ngenda mbaye tuzura no kunaga nanjye na mana mbaba nta kintu nibere mana urana kugaguje six packs zarashe urana gahunda ni muka sa ishinya kwa mwana cyarabina ni mfite bakuru ati tiyani mabuno cyo musore wanjye rude ngo gutyo ni mutajya cyane kibanza iwe kivuga kiki yo kiki yo cyane ntabwo na mari buri buri sa ubere kwa mugi gahunda ni muka sa cyane kitani uko ngiye kureba cyane cyane yo kwa kaya ni ngaruka ariko taza ko byagishati ndayigwa ko ugiye kugenda none nako nayo cyo nokwambara byarange so harajya nambaye kimwe na kigiye mfite menye ko yafite kumwe cyangwa tiza gasege cyangwa se ndo ngana na nambaye kuta mana ndiye bwo kwezo se zakoze ni mwana acha ko muto ko ga staff mana ko ndamu ko nge kureba cyana ndize mana Oh, Centario! Ah, duhungu! Meze bite Centario! Eh, meze bite wan? Yo! Ah, cha juva kunjish! Iba tujya kwirira ibyana! Nani muzamuzuma kagatigito wakintuwe uvuze ntabwo bizwe no minsi ubunda bushomeri aturembeje rwose dushakira abayobozi cyangwa tubwire leta dushakira akazi shiro gahunda y'uganda uganda rw'abashomeri byaranze wakintu mpaka mva kintu wagiye ntabwo bari kugiye kubyana mpanjye wana kigali yaransajije Ce gahunda ya hano yo kugenda twirirwa gushaka amafaranga kidukora ikiyede ariko n'ubundi bice ko kwirirwa tuzenguruka mani aka gashati ni musaza ari kuza nyishyuza nimugoroba nagiye nkambaye narakibye nimugoroba batabizi ko nari nagiye kubasura ndakajyana imana ikofi iri gukora ku byaha ati ikibazo ikofisi gifite musaza ku kiyede uzi ibyo afite igitimu noneho yagiye kurya saa sita ry'ikisiri ndazi ry'ijana aziba kugira ngo na saving man umusaza ku tiri ndazi yakutiri ndazi yashyiraho voka yashyizeho voka noneho umusaza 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 si wisanga nta kibundi byari kugenda kugira ngo manze kubwira aka gashati nayo nkako nakavanye iwabo ku mugozi ndagenda nayo nkambaye none umusaza yaba ndabaye n'isengeri nabigeze ngo ngura muvaruje ahubwo tumanuka ni wowe yanaje kumuvaruza ahubwo yaje yambaye ituza ahubwo nanjye ngiye aho hepfo ahubwo ndakumva se mwana ashamanuye umwijya n'abona akazi igihe mwumva se aho kumva se mwana wewe utunota tungahe urakaniza iminota ingahe gutuba wewe bari utwo tunota nyine siga nkabiraho nyine Nu, injeje kose no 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 ari chatya yakuramye mukemwana